Guhaye ikaze wowe wakoze subscribe, nawe utarakora subscribe, iki nicyo gihe ngo tujye tubana mu gikombe cy'isi kuva ku mukino wa mbere kugera ku mukino wa nyuma. My mind keeps drifting in. Uyu munsi amaso y'abakunzi b'umupira w'amaguru ku isi bahanze amaso kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Portugal, Cristiano Ronaldo. Memory. Portugal iracakirana na Uzbekistan mu mukino ushobora gutuma Portugal itaha cyangwa se igakomeza mu itsinda K. Something long gone keeps on calling. Keeps Ese Cristiano Ronaldo aratsinda cyangwa se Uzbekistan ishobora gutungura isi yose igatuma Portugal isezererwa mu matsinda? On coming back to me. My heart is hung up on what Portugal yatangiye irushanwa ititeze ko izatsindwa, yatangiye irushanwa izi ko ari match igomba kuborohera, izi ko igomba gutsinda iyo match ku buryo bworoshye, ariko Abakongomani ntabwo bayoroheye. Abakongomani bagaragaje ko nabo hari ikintu baje gutanga muri iki gikombe cy'isi cya 2026. Ibyo byatunguye abantu benshi, bitungura abafana, bitungura abakinnyi ba Portugal, ndetse bibateza n'umwiryane, bituma ubona ko hajemo ibintu byo gucikamo kabiri mu ikipe. Abantu bamwe bajya ku ruhande rwa Cristiano Ronaldo, abandi bajya ku ruhande rwa João Neves, wavuze ko Cristiano Ronaldo nta kidasanzwe ari gukora muri iyi minsi usibye kuba ari umulegendary, ariko nta kindi kidasanzwe ari gukora. Time moves on and then one day. Abafana ba Portugal ndetse n'abafana ba Cristiano Ronaldo by'umwihariko barifuza kubona iyi match Cristiano Ronaldo yitwara neza, ndetse kuba yanatsinda n'ibitego biri hejuru ya 5, akaba yajya ku rwego rumwe nk'urwa Messi. Niko abafana ba Portugal bari gutekereza, ko iyi match yarangira Portugal yatsinze ibitego 5, kandi ibyo bitego 5 byose akaba ari ibya Cristiano. Ese mwebwe murabibona mute? Murabona Cristiano hari ikintu ashobora gukora? Gusa ni match iraza kuba irimo ishyaka ryinshi ku mpande zombi, ni match iraza kuba igoranye, kuko uko bigaragara Uzbekistan ni ikipe ikina umupira uriho umutima, ni ikipe ikinana umutima wayo wose, ni ikipe ishyira hamwe irwanira badge y'igihugu. Urumva ko Portugal ntabwo biri buze kuyorohera. Ancient history. Give me just a little bit of time back, baby. Kandi abakinnyi bayo bose ba Uzbekistan bazi yuko gutsinda Portugal byabahesha amahirwe akomeye mu buzima atarigeze abaho. Urumva ko hari match iri buze kuba itoroshye, ni match iraza kuba irimo ishyaka ryinshi ku mpande zombi. Can't you see? Couldn't we just go rewind back, baby? You and me. What a shame. Abafana benshi bategereje kureba ko niba Cristiano koko ari buze kwigaragaza, cyangwa se niba Cristiano ari buze kwapuruva ko yamajije gusaza, atakiri wa Cristiano tumaze, atakiri wa Cristiano tuzi tugomba kwitegamo ibintu byinshi. Uyu niwo munsi isi yose ihanze amaso, iri kuvuga ati: "Se Cristiano Ronaldo araza kwerekana itandukaniro, cyangwa se Cristiano Ronaldo araza kwemera agatebe avuga ati Messi niwe wa mbere, ndamwemereye natambuke niwe wa mbere, cyangwa se arakomeza yerekane ko ihangana rigihari kandi rigikomeje rikomeye cyane?" I think of all the years gone by, all the yesterday. Gusa nyine mu mupira w'amaguru nta kidashoboka. Ushobora kubona uyu munsi Portugal itsinze umukino ku buryo bugoye, cyangwa se ukabona uyu munsi Portugal itsinzwe match isinasezererwa mu itsinda. For you and I, it was. Ese wowe urabona ko Portugal iri gutsinda ibitego bingahe? Urabona Cristiano Ronaldo ari gutsinda ibitego bingahe? It was a flame back then, but oh my, something's set ablaze. Andika muri comment prediction yawe uko ubyumva. When we said goodbye. Niba ukunda umupira w'amaguru niba ugezweho mu gikombe cy'isi, kanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'amakuru meza y'imikino.